izina Eric. Eric ni izina rihabwa umwana w'umuhungu risobanura umuyobozi w'ibihe byose. Eric ni umuntu ushabutse, ukunda ibirori ndetse n'ubusabane, yizi yo kugira igikundiro kandi arabizi ko aberwa mu myambarire. Ibyo agezeho byose mu buzima bisangira n'abandi, nubwo rimwe na rimwe agira ukuntu yikunda. Eric azi kwemeza abantu, bityo abantu bakabimukundira kandi akagira inshuti nyinshi cyane. Akunda gukora imyitozo ngororamubiri ndetse akanabishishikariza abandi buri gihe. Iyo nta yindi mirimo afite aba yumva yakora siporo.